amahoro umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi we nibadukurikiye inzira y'amazi umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi we nibadukurikiye inzira y'amasengesho. Data waravuze ngo nugera mu mahanga uzihesha icyubahiro, none tugeze no mu gihugu cyacu uzihesha icyubahiro. Muri iki gitondo turakwinginze kugira ngo wiheshe icyubahiro, uturengere kuko uri Imana. Sengera abagabo bari aha ngaha, sengera abasore data ndetse n'abakobwa ndabakweretse, nyaguhora ku ngoma Imana duciye bugufi imbere yawe. Haba ari twavuga izina ryawe aba ariryo ryihesha icyubahiro. Uwiteka nyaguhora ku ngoma Imana, twarebye ibiterane byinshi byumva turakunyuzwe, ariko turakwinginze kugira ngo n'iki giterane kiyoborwe nawe. Uwiteka ntabwo tubikweretse kugira ngo abo mu isi aribo bishima gusa, ahubwo turakwinginze tugitangira inteko yo mu ijuru nayo iterane ku bwacu, abamarayika baguhimbaze kuko uri Imana, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ngaho nyaguhora ku ngoma Imana rero turakwinginze tukuragije uyu mwanya tugiye kwinjiramo, ukore nk'Imana data ducagaguye imyambi ya Satani aho yaje, iyandika amajwi turayinaniza, iyandika amajwi yacu tumvikana turayinaniza. Turakwinginze kugira ngo muri iki gitondo tugerere hafi na kure, utugerere twebwe aho tutabasha kwigerera, izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Nyaguhora ku ngoma Imana, sengera abateranye muri iki gitondo, uwazanye uburwayi asubirane yo gukira. Byibuka iyo ugeze mu giterane nk'icyo ukora imirimo n'ibitangaza, naba ariko wururuka ukora imirimo, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ibyo wakoze, ariko tukuragije n'ibiri imbere ngo ubikore nk'Imana, wiheshe icyubahiro kuko uri Mesiya, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ngaho byose bikorere kwiyubahisha, tubigusabye tukwizeye mu izina rya Yesu. Amen. Ubundi Mana data twese uri mu ijuru, mugwamahanga nyiricubahiro, mubyeyi twabonye turushe turara turira, tukararamwamo Imana tukirirwa turira. Mubyeyi watugabuye data ujamwamo Imana, twari twambaye ubusa, ariko tumaze kukwegera mwami Imana uduha ingunga yo kutugaburira no kutwambika, habwa icubahiro. Amina Yesu. Mwami wanje manjije nakwereka ibi byuma ubyicaremo, uyu mwana ubirinde kirogoya. Ibi byuma mwami Imana ubihagarareho, kandi ibi byuma mwami Imana uko umujakazi wawe amaze kukubwira, nyamuneka databuja itera imbere wararitubwiye ry'abasenga n'abagukurikira. Niyo mpamvu twagushima, guhabwa icubahiro papa. Uri data nduri data wacu, uri mama nduri mama wacu, ururukira mu izi ndama zawe. Twageze ku gicaniro cya kindi abagwayi bageraho bagakira, cya kindi uwaburaye ageraho mu gitondo akararariye, izina ryawe rikamamara. Cya kindi urara nabi ndanze afite akayibona, cya kindi twararaga mu bitufe twubyisasiye, ariko tugize amahirwe tuvuganye nawe utuvana muri bya bitufe n'imbaraga za. Habwa icubahiro mwami Imana. Ayo ni amashimwe turi kugushima papa wo mu ijuru. Niyo mpamvu ngweretse umugaragu ugiye guhagarara ku byuma, ndetse ndabariweho. Nyamuneka mwami Imana ubumenyi agiye gukoresha nubwo bagiye gukoresha, kandi mwami Imana ari wowe wivugira, izina ryawe ryamamare. Amamara. Amina Yesu. Abagutegera ugutwi bazabona mwami Imana imbaraga, kandi bazabona ubugingo. Niyo mpamvu databuja tumanje twaheza imbaraga za Satani. Nyamuneka tugwaye karibu na kaze, kugira ngo mwami Imana iritere imbere. Wahaye abanyamwuka, amina papayi, ariko nabwo warakoze cyane mwami Imana. Iyo abazungu
abahungu batarema ibi byuma nibo babahaye ubuhanga. Iki gihugu cy'u Rwanda niwe wemeye kuba ubuhamya bwabaho. Rodezeve niwe wemeye konde minivesa, niwe wemeye wanazive konde minisi kuwaranzi. Amina baba. Ndaho mwami Imana narinzi ko nagamba bwaca mu gitondo abantu bakambwira ngo twakubonye, ariko kubw'imbaraga zawe, kubw'uburinzi warinze ubumenyi bwaje muri iki gihugu, habwa icyubahiro papa. Niyo mpamvu tugusabye twizeye imbaraga zawe, turacakomezanye nawe, kandi abatari baza ubihutishe. Tugiye gusangira ijambo ryawe, dusangira n'ibyo wadukoreye ubuhamya, tugusabye twize ku bwa Yesu, amen. umvugira kadufungura indirimbo. Mw'ijuru imbere y'Imana umuntu vogera n'umukuru w'abatambyi, kandi yitwa Rukundo, mpamya yuko izina ryanjye riri mu mutima we, ubwamvugira nta mwanzi wamunyirukanaho. Satani yanyibukeje gukiranirwa kwanjye, ashaka kunyibisha ndanumira mw'ijuru. Ndeba umukiza wanjye abikuyeho byose, kera yarambungereye, nuko sinzarimbuka. Uwiteka umucamanza yambonye amaraso, ntacira urubanza rubi, anyita ukiranutse. Yaracunguye ngo muwe, niko kunyishimira. Tebanya mbongereye, nuko sinzarimbuka. Yaracunguye ngo ayiwe, niko kunyishimira. Nubwo adapfa singipfuye, nje na Yesu turumwe. Amina. Amen. Haleluya. Haleluya. Amina. Tunezerewe Imana mu mutima. Indirimbo iratubwiye ngo mwishura imbere y'Imana afite umuntu umvugira. Haleluya. Ntawakuvugira Imana itakuvugiye. Vavomena. Yapapfu umurinzi avuze ngo mwishura imbere y'Imana mfite umuntu ugize gute yemwe umvugira. Haleluya. Reka umuntu utuvugira ku Mana, nawe reka kuvugira, reka azamuzakuvugira. Haleluya. Gira umugisha ngo Yesu akuvugire. Yesu akuvugire mukecuru. Haleluya. Yesu niyo yakuvugira ntabwo aravuga ubusa, aravuga ijambo ry'akamaro, aravuga ijambo ryubaka, aravuga ijambo rihindura, aravuga ijambo rikomeza, aravuga ijambo. Haleluya. Ijambo kugira umugabo, vuga ngo amena. Amen. Bane tugirire neza cyane. Amena. Igice cya gatatu gitubwiye neza
Uwiteka umucamanza mbonye amaraso ntancira urubanza rubi nyita umukiranutsi. Vuga ngo amen. Reka Uwiteka Imana kwita umukiranutsi. Reka nawe Uwiteka Imana kubona muri gare y'amaraso. Haleluya. Habwa ngo yarahacunguye ngo mbuwe ngo niko kunyishingira kuko adapfa. Nanjye singipfuye. Bwiye umucyo ngo ntabwo gipfuye. Ibyo kukwica ntabwo byamuse. Ibyo kukwica birahari. Hayi wewe vuga ngo birahari. Mubwire ngo birahari. Ayiga data we. Ayiwe Yesu. Ayiwe Yesu. Ibyo kukwica nubwo bihari ariko dufite Imana iturengera. Idukiza ibitega. Ikadukiza amahembe. Ariko wabivuga neza. Haleluya Yesu. Idukiza ibitega n'amahembe. Dufite Imana iturengera. Idukura mu kazitiro. Idukura abantu badushize rata. Ikadukora ibidutsikamiye. Ibitsikamiye ubugingo bwacu. Ibitsikamiye umubiri nk'uburwayi bwo muri iyi minsi. Mw'ijuru. Haleluya. Dufite umuntu tuvugira. Niyongera haguruka agire gute yemwe. Atuvugire vuga ngo amen. Haleluya. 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 Imana tugiriye neza cyane. Tugiye kurimbana n'indi ndirimbo imwe ivuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agira kure cyane atambuka inyenyeri. Dore ko turi mu kanya ko kugira gute yemwe ko gusenga Imana. Uko Imana twarayibonye ko imirimo n'ibitangaza. Imana yacu turayizi kandi Imana yacu turayemera. Turimbe ndimbo ya 32. Mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka n'inyenyeri. Umutima amashiyete imbere Imana we ugakomanguru ushaka amaguke Imana umutima umuntu uca imbere Imana we ugakomanguru ushaka kureba Imana. Amahoro yuzuye twabona muri kwa data niho gusa asendereye amahoro. Umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi we nibadukurikiye inzira y'amazi. Umutima uzatuza n'umucyo uzaba mwinshi we nibadukurikiye inzira y'amasengesho. Ndetse umwana muto uzi gusa. Umwana muto we ntabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga. Kandi ntitwite trasifoni de sas le beneficence de sa ennemi zola befola sire dry sinetaya before. Kandi ntitwibagirwe yuko tujyaho hose we yuko gusenga kwacu kugera ku Mana taka. Haleluya. Eta befone sila ela sinevo neni waya nesinefo nebo vesas n'umwana muto uzi gusenga pefasire hebwa azagira ubwoba. Uwo mwana muto uzi gusenga azafashwa no gusenga. Nta kindi kizagufasha keretse gusenga Imana. Ntabwo uzafashwa n'ubucuruzi nubwo abantu bwagukura ko ntabwo buzagufasha.
uzafashwa no gusenga. Vuga ngo amen. Nta kindi kizagufasha. Umuntu yatumye ngo n'umwana muto uzi kugira gute yemwe? Uwazafashwa n'iki? Uwazafashwa no gusenga. Yatumye ngo nta muntu twabona muri iyi si kwa data no gusangiza gute yemwe? Hasendereye amahoro. Imana itugerere neza cyane. Haleluya. Imana idufashe kandi Imana twiteho. Ubwiza bw'Imana nibutuzeho. Tugiye kumva ijambo ry'Imana n'uyu mudamu mu Mariette. Amina. Agiye gutugezaho ijambo ry'Imana. Namara kutugezaho ijambo ry'Imana, ubundi tuje mu buhamya. Amina. Tuvuge imbaraga z'Imana n'ubutwari. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Reka amasengesho yacu atumbakire agera imbere y'Imana. Kubera ko Imana tuziho ubutware, Imana tuziho ubushobozi, Imana yacu twarayibonye iturengera. Twabonye Imana idutabara, twabonye Imana iturinda. Vuga ngo amena. Twabonye Imana itugaburira, iragabura rata. Vuga ngo amena. Twabonye Imana twambika tutagira imyambaro, twambaye ubusa, twatungwaga rwose ababyeyi mwayiga data we. Twabonye Imana mwa babyeyi mwe ayiga data watwe. Yesu twaramubonye. Vuga ngo amen. Nubwo bimeze gutyo, vuga ngo mwishyura imbere y'Imana. Vuga ngo ntacyo tuzabura. Nubwo batwita abasazi, njyana kwa Imana bayita umusazi. Ngo burya uriya musore yarasase. Ngo ntabwo twatuzi ko abantu yayiwe Yesu, ko abantu basaraga bakagenda no mu nzira yiga data we. Ngo twarasaze. Muvuye ngo twasaze neza. Yiga data we. Abasaze nabi nabayiri kugenda bari guterana amabuye. Nose aramatu kugenda turi guterana. Abasaze nabi nabari kugenda bari gutoragura ibibuto by'ibivuka n'ibishishwa n'udushashi dupfuye amaso twose. Ariko ibisazi byacu ni ibisazi biri special. Haleluya. Ibisazi twasase. Amina. Reka tubyifurize n'abandi kugira ngo bazasare ko. Bazasare nkatwe. Icyamba gasara nkatwe. Ayiga data ubuso wasara kanje biba bimutwaye iki? Amen. Wasara nkaze bimutwaye ikayiga data wa twese we. Reka wesarire. Haleluya. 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 Reka abo bose Mana abarwayi barwariye mu ngo bagize ibibazo by'ubumuga bwo kutava aho bari, abo bose badukurikiranye Mana, reka basangisha umwuka wawe kubakiza no kubagirira neza. Ere de bonesire bavania, ere de sasana bavania. Abari mu bucuruzi butandukanye bwo mu mato no mu ndege no ku butaka, abo bose nevusayini ari bevonia. Imbaraga zawe reka zibe zibashorera Mana, reka zijye zibashorera ababuze urubyaro Mana, abadukurikiranye Mwami ubagirire neza kandi humurize imitima ibabaye, imitima irushiremerewe. Turi kuyibwira ngo icyo Imana arahagurutse, yongeye gushyira mu mahoro, yongeye guhaguruka mu zabo, yongeye guhaguruka Mwami, yongeye guhaguruka. Nuhaguruka ukemura ibibazo by'abantu, ukemura ibibazo by'ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.